Umukenke mwakabaho mwe. Ukinga hongera inyana ubwatsi, ukinga hongera inka mu zindi. Ukinga. Amashyi menshi cyane, twakire Inkirigito Clement. Ya, yamelama kama zama demi gimme pa. Ni ukuri kose ndishimye, nitwa Ishimwe Clement, nitiranwa na Ishimwe Clement. Ndifuza rwose ko dufatana ifoto. Zimwe mu nzozi nari mfite uyu mwaka, zimwe zagiye zikunda, izi rero nazo ndashaka ko ziba impamo. Niba nta kibazo, reka nukuri muhaguruke mwembi, nukuri twifotoranye, ndabyifuza. Yarangiye, ndabakunda nukuri kw'Imana. Kera Knowless naramukundaga ku buryo ku ishuri nigeze kwiyita Safi. Umuntu yampamagara Kerema, ni reka reka reka, njye ntabwo nitwa Kerema. Ngize Imana rero bigiye guhinduka, bihinduka n'ubundi binsanga. Munkomera amashyi nukuri kw'Imana. Ninjiriye mu ndirimbo ya rap. Rap iri mu bintu bijya bincanga. Rap hari ukuntu abantu baririmba ari abaniga, mba numva ari abanebwe, kubera ko hari igihe baririmba ukajya wumva ikibiti ariko ukumvamo ijambo rimwe ngo tereka mbarakatamu kashaka no barakaza ihene barakatamu kushumiki nakaza ha wimenera barakatamu kasamu kalazo hey muzunguzayi. Njyewe biriya bintu byarancanze, n'abandi bano bantu ni abanebwe mu buryo butabaho. Njyewe nkunda mizike ya kera. Kera baririmbaga ikintu icyo ari cyo cyose, ntabwo bari kuvuga ngo babuze ikintu baririmbaho. Abantu bageze aho bagatinyuka bakaririmba irondo. Wimfatanya n'irondo n'izamu shenge mbabarira, nzi ko nta rurabo rutoha rutuhiwe, nta kazi kanyima kanya. Urumva wenda irondo nta kibazo, ubu ngubu irondo turarikoresha, irondo riducundira umutekano, ariko se abantu bagezeho noneho bakaririmba umurizo. Untwari umurizo maguruwe eya, oya nzigira agakobwa keza uzando ra. Hari abantu rero batazi ngo iriya story ya ziriya ndirimbo, iriya ndirimbo umurizo ngo ubundi kera yaturutse, uriya muntu wayihanze yari afite inkomoko muri Uganda. Muri Uganda umugabo kugira ngo berekane ko bamuhaye agaciro bamugereranyaga n'inka. Inka barayikunda nyine bya hatari. Rero iyo umugore yasigaga, tuvuge umugabo yasize umugore yigiriye ku wundi mugore yamutaye, umugore ntabwo yababazwaga nuko umugabo wese yagiye, yababazwaga n'igice kimwe cy'inka cyagiye. Ngo ntwari umurizo Kerema we eya. Ikibazo naje kugira, iyo aba ari nk'iki gihe ugasanga ubu ngubu ari nka Jihad wataye umugore we, ukuntu umugore we yari kuvuga untwari yakarizo Jihad we yeya nzigira ye uzandongora. Ejo bundi nabonye Jackie yikirizwa, abantu batangira kuvuga ngo ariko se buriya ko karakijijwe, ngo cyangwa arimo arabeshya, ngo buriya arakijijwe koko cyangwa ngo wapi. Jackie yarakijijwe bya nyabyo, ku buryo ubu ngubu banamuhaye inshingano mu gipasiteri, asigaye asemura. Asigaye asemura, pasiteri avuga mu Cyongereza hanyuma we akavuga mu Kinyarwanda. Ariko nanone n'ubundi bya kirara biracyamurimo. Merci, ngwino umfashe. Ariko kubera yuko nyine ejo bundi bagiye bajyanye imbere, bagiye gusemura, bagezeyo aracikwa avuga bya kirara nyine, Bibiliya iramucika igwa hasi. Kwa kundi abantu batangara ngo mu izina rya Yesu, wese avuga ngo what the fuck. Ndashaka ugiye kumfasha uvuge mu Cyongereza, ariko mu bintu uvuga mu bintu uvuga ushakisha ukuntu uri buvuge. We vuga Icyongereza nyine, ndajya nkubwira Icyongereza uri buvuge, hanyuma nsemure mu Kinyarwanda. Ugiye kuvuga mu bintu ariko uri buvuge ubimbwire. Ngo everywhere you are put it out. Everywhere you are put it out. Aho waba uri hose sohora. Komeza. Urumva icyigisho kijyanye no kuvuga ngo ibyo wahaze byose Satani abivaneho, hanyuma wowe ubisohora ibyo udashaka. Upfa kuba uri bubisohore. Icyongereza ze ko cyabaye gike kurusha Ikinyarwanda. Okay, ugiye kuvuga aho waba uri hose ubivuge twumve. Aho ahari hose ni every. Ni every? Hose se? Where? Everywhere. Ariko ushyiremo everywhere you wa put it out. Uvuge put it out. Everywhere you are. Everywhere you are put it out. Everywhere you are put it out. Aho waba uri hose sohora. Put it out. Sohora. Put it out. Sohora. Ibibazo waba ufite shyiramo n'ibibazo. Murakoze cyane, nitwa Nyirigito Clement. Abakinga hongera inyana ubwatsi, abakinga hongera.